Mwaramutse neza igitondo cyiza cyo ku itariki ya 18 ukwezi kwa kabiri 2026 mbasuhuza mbifuriza ibihe byiza mwebwe mudukurikiye muri imbere mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari ndetse namwe mudukurikiye muri hakurya y'amazi magari ndabiswe mudukurikiye muri benshi cyane gatanu kuri gatanu umunsi mu gitondo cyo ku itariki ya 18 ukwezi kwa 2026 n'amakuru akomeye cyane azindutse avugwa. Minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr Justin Nsengiyumva itangazo ry'impinduka zikomeye cyane Perezida Yoweri Museveni w'igihugu cya Uganda Burundi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uwitwa Hillary Clinton ndetse n'andi makuru menshi atandukanye akomeje kugenda avugwa, niyo mbazaniye muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 18 ukwezi kwa 2026. Munyemere rero twihuse duhere ku nshamake y'ingenzi y'amakuru agezweho hanyuma tubone kugaruka ku makuru yacu y'ingenzi. Reka mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mbabwire ko Uburusiya bwashinje witwa Hillary Clinton kwitwaza Ukraine ngo adafungwa. Intumwa ya Perezida w'Uburusiya Kirill Dmitriev yavuze ko Hillary Clinton akomeje kugerageza kandi gukoresha Ukraine kugira ngo yirinde gufungwa kubera uruhare rwe mu birego by'uko Uburusiya kandi bwivanze mu matora ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2016. Aya ni amagambo kandi yavuzwe mu gihe Hillary Clinton yongeye kandi kugaragaza ko uburyo Perezida wa Amerika Donald Trump afata ibibazo bya Ukraine bikirimo ibibazo. Hillary Clinton yavuze ijambo rikakaye mu nama y'umutekano ibera Munich mu cyumweru gishize, aho yashinjaga Trump kugira politike idashimishije ku byerekeye Ukraine. Avuga ko kandi ngo akavuga ko yirengagije ibihugu byo mu burengerazuba hagati, yirengagiza kandi agaciro za kimuntu. Hillary Clinton kandi yanahishuye ko hari gahunda yo guha Ukraine ibisasu bya Tomahawk. Ubutumwa yashyize kuri X yahoze ari Twitter, Kirill Dmitriev yasubije avuga ko Hillary Clinton agerageza kandi gukoresha Ukraine nk'ikibazo kugira ngo yirinde gufungwa kubera ibinyoma by'uko Uburusiya kandi bwaba bwarivanze amatora. Ivyo byagiye bivugwa bishingiye kandi ku kuva Hillary Clinton wahoze ari Perezida wa Amerika Barack Obama bagiye bagerageza kandi kwerekana ko ikigo cya Trump muri 2016 cyagiranye ubufatanye n'Uburusiya. Biteganyijwe ko Hillary Clinton n'umugabo we Bill Clinton bazagirana ibiganiro na Komisiyo y'Amerika ikomeje kandi iperereza ku byaha by'ihotera bikomeje kandi kujya hanze bifitanye isano na dosiye ya Jeffrey Epstein. Umuyobozi w'iyo komisiyo ishinzwe ubutabera Jimmy Jordan yagaragaje Clinton azabazwa n'ibindi bibazo bitekeye Jeffrey Epstein gusa harimo n'uruhare rw'ikigo cye mu gukwirakwiza ibinyoma ku byo kwivanga mu matora ku Burusiya. Ni ibibazo byatangiye kandi bishingiye ku nyandiko yiswe Steele dossier yakoreshejwe na FBI mu kubona uruhushya rwo gukurikirana abantu bafitanye isano na Trump, kandi bikavugwa ko ikigo cya Hillary Clinton cyateraga inkunga uwakoze iyo nyandiko. Mu yandi makuru kandi mu buryo bw'inshamake twihute cyane kugira ngo tugaruke ku nkuru yacu nyirizina, reka duce mu gihugu cya Kenya mbabwire ko ingendo z'indege zasubukuwe ku kibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta International. Ingendo zasubukuwe ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cyitiriwe Jomo Kenyatta giherereye i Nairobi mu gihugu cya Kenya kuri 17 Gashyantare 2026, nyuma y'aho abakora mu rwego rw'igihugu rushinzwe indege za gisivili bahagaritse imyigaragambyo muri iki gihugu cya Kenya. Aba bakozi kandi bahagaritse akazi nyuma y'icyumweru bahaye urwego bakorera integuza ko nirutabakemurira ibibazo birimo by'umushahara muke batazongera kandi gukora serivisi zo kuyobora indege. Iyi myigaragambyo yagize ingaruka kuri sosiyete z'indege zo mu karere zirimo na Rwandair yo mu Rwanda n'abagenzi benshi cyane, kubera ko hari abamaze amasaha arenga 20 bategereje indege zabakura i Nairobi mu gihugu cya Kenya. Ishyirahamwe ry'abapilote mu gihugu cya Kenya ryagaragaje ko rihagarikishijwe cyane n'imyigaragambyo kuko ishobora guhungabanya kandi gahunda ya pilote irimo no kubangamira kandi ikiruhuko cyabo. Minisiteri y'ubwikorezi mu gihugu cya Kenya yagaragaje abakozi bo muri uyu rwego bari bahagaritse akazi, ibizeza ko ibibazo kandi bikemurwa bwangu, ibasaba kandi gusubukura akazi. Nyuma yo kumvikana kandi biteganyijwe ko ingendo zasubukurwa kuri iki kibuga cy'indege gake gake, abagenzi bari barahaze kuri iki kibuga basabwe kandi kuvana na sosiyete z'indege zabagurishije amatike kugira ngo rero zibahe gahunda. Sosiyete ya Kenya Airways yayinganishije bagenzi bagizweho ingaruka n'iki kibazo, imenyesha abakiriya bayo ko serivisi zisubira ku murongo bisanzwe mu masaha 24. Hanyuma kandi mu yandi makuru yakomeje kugenda avugwa, reka nje kuri inkuru mbere gato yuko twinjira kuri Minisitiri w'Intebe Dr Justin Nsengiyumva.
Bill Steinberg wandikiye indirimbo abarimo Celine Dion ndetse na Madonna yitabye Imana. Umunyabigwi wandikiye indirimbo abahanzi bakomeye cyane nka Celine Dion zikaba hiti. Bill Steinberg yitabye Imana ku myaka 74 y'amavuko aguye iwe mu rugo i Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urupfu rwe byabanje kandi gushyirwa ahagaragara umunyamategeko witwa Rory Soriano kwa 16 Gashyantare 2025 agaragaza ko atewe agahinda cyane n'iyi nkuru y'akababaro nubwo atavuze icyo yazize. Gusa TMZ yari yatangaje ko Bill yari arwaye kanseri. Ati Bill yari umutungo w'agaciro wa Amerika. Uyu muntu kandi utangaje ati yagerageje kuduha imyandiko ati z'ubuhanga bwuje inganzo bwatumye miliyoni z'abantu kandi bishima. Bill Steinberg yagize uruhare kandi mu mishinga myinshi cyane y'indirimbo zo mu njyana ya hip hop zakunzwe cyane zikanamamara mu myaka y'1980 ndetse mu mwaka w'1990. Muri zo ndirimbo harimo nitwa Like a Virgin y'umuhanzi Madonna, True Colors ya Cyndi Lauper n'izindi. Yatangiye kandi ibyo byo kwandika indirimbo mu mpera z'umwaka w'1970 ubwo yashingaga itsinda rya Bill Termo. Nyuma yo kuzuza umuzingo w'indirimbo zitigeze kandi zisohoka, iri tsinda ryahise ritandukana ashinga irindi ryitwa I-10 ariwe ndetse na Tom Kelly barambanye. Iri tsinda rya babiri ryabaye rero ubukombe ubwo ryandikaga indirimbo y'urukundo Like a Virgin y'icyamamare Madonna. Iyi ndirimbo kandi yaciye agahigo ko kumara ibyumweru bitandatu ku rutonde rwa Billboard Hot 100 rw'indirimbo 100 zari zikunzwe cyane mu mwaka w'1984 n'umwaka w'1985. Aba babiri kandi bagize uruhare rukomeye cyane ku ndirimbo zamenyekanye cyane zirimo nka True Colors ndetse na Alone za Lauper, So Emotional ya Whitney Houston ndetse na Eternal Flame ya Bengals n'izindi. Yandikiye indirimbo abarimo Jojo Demi Lovato, Celine Dion, Tina Turner, Rod Stewart ndetse n'abandi. Yatwaye igihembo cya Grammy mu mwaka w'1997 abikesha akazi yakoze kuri album ya Celine Dion yakoranye n'abarimo Bette Midler, Carrie Underwood, The Pretenders, The Divineers ndetse n'abandi. Mu butumwa kandi yanyujije kuri Instagram, umuhanzi Lauper yihanganishije abo mu muryango wa Bill Steinberg agaragaza ko ashegwe n'urupfu rw'uwo yita inshuti ye. Ati yari umuntu mwiza ufasha abandi cyane, ati nifatanyije n'umuryango we. Hanyuma rero reka tugaruke ku makuru yacu mu Rwanda. Mbere yuko ngaruka ku mpinduka zikomeye cyane zabaye mu gihugu cya Uganda Perezida Yoweri Kaguta Museveni yakoze, reka mbanze mbabwire inkuru. Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Justin Nsengiyumva yaganiriye n'ambasaderi wa AU mu Rwanda. Uko itangazo ryaturutse mu bya Minisitiri w'u Rwanda bigaragaza, Minisitiri w'Intebe Dr Justin Nsengiyumva yagiranye ibiganiro n'ambasaderi w'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi mu Rwanda Belen Carvo Uyala. Byari bigamije kandi gushimangira ubufatanye. Ibi biganiro byabaye kwa 17 Gashyantare 2026 ku biro bya Minisitiri w'Intebe. Ubutumwa bwashyizwe ku mbuga nkoranyambaga buvuga ko ibiganiro byabo byibanze kurushaho kandi gushimangira ubufatanye busanzweho hagati y'u Rwanda n'umuryango w'ubumwe bwa Buraya. European Union ni umufatabikorwa ukomeye cyane w'u Rwanda kuva mu kwakira 2025 uyu muryango wahaye u Rwanda miliyoni 95 z'amayero yo gufasha BioNTech gukorera inkingo mu Rwanda. Mu Gushyingo 2025 kandi u Rwanda na European Union ishami rya Loni ryita ku mpunzi byagiranye amasezerano yo guteza imbere umushinga wiswe Refugee Social Economic Graduation and Livelihood Opportunities in Rwanda. Umushinga uzamara imyaka igera kuri 3 ukazafasha kandi imiryango y'impunzi 3200 n'indi 800 y'Abanyarwanda bazakiriye kwigira ndetse no kubona ibyangombwa nyenerwa bakeneye cyangwa se ibyikoreye muri rusange. Hanyuma rero reka duce mu gihugu cya Uganda turebe n'izi mpinduka zakozwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Abwire ko muri Uganda witwa Grima yagizwe umuyobozi w'agateganyo wa Uganda Airlines. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yagize Grima Weke umuyobozi w'agateganyo wa Uganda Airlines ndetse n'umujyanama uzafasha mu mavugurura y'ikigo. Itangazo ryasohotse mu ijoro ryo kwa 16 Gashyantare 2026 rivuga ko Grima yahawe akazi ko kugira ngo bazibe icyuho mu miyoborere y'isosiyete itwara abantu n'ibintu mu kirere. Grima wigeze kuyobora kandi Ethiopian Airlines yahawe inshingano zo kujya inama ku mavugurura mu mikorere ya Uganda Airlines. Museveni yavuze ko Grima azakorana kandi inama y'ubutegetsi
y'iki kigo kugeza igihe hazashyirwaho umuyobozi mukuru. Ibaruwa Museveni yandikiye Minisiteri ishinzwe ubwikorezi ku itariki ya 13 Gashyantare 2026 igira iti tegetse ko umuyobozi mukuru wariho witwa Jennifer Bamuturaki afashwa guhita rero ava kuri uwo mwanya agarerekanya ububasha na Girima Weke n'inama y'ubutegetsi ya Uganda Airlines. Inama y'ubutegetsi ikwiye kandi gutegura ibyo bugomba rero byose. Daily Monitor yanditse ko ku wa 4 Gashyantare Museveni yari yahuye na Girima ari kumwe mu pilote w'umunya-Uganda uba muri Canada. Girima Weke yayoboye Ethiopian Airlines kuva muri 2004 kugeza 2011 ayiteza intambwe ikomeye kuko rero yatangiye gukora ku rwego mpuzamahanga. Amateka amugaragaza nk'uwagize uruhare mu gutuma kandi Ethiopian Airlines iba muri sosiyete zo muri Amerika zo muri Afurika zitwara abantu zinjiza menshi, ifite imikorere myiza kandi igenda yagura ibyerekezo ijyamo. Reka rero tujye ku nkuru ya Bertrand Ngengoma n'umugabo Ange Kagame babwire uko byifashe. Amakuru rero agaragaza ko ibitero byo kuri internet n'ahazaza y'ikoranabuhanga muri Benin cyangwa se bankuru y'igihugu cy'u Rwanda. Ikiganiro na Bertrand Ngengoma, umuyobozi mukuru ushinzwe ikoranabuhanga ndetse na innovation muri bankuru y'u Rwanda Benin. Ngengoma Bertrand yakomoje kandi ku bitero by'ikoranabuhanga bishobora kwibasira urwego rw'imari, asaba kandi abanyarwanda kugira ubushishozi mu gihe cy'ikoranabuhanga bikomeje kandi guhindura urwego rw'imari. Mu kiganiro cyatambutse kuri NBNR podcast, Bertrand Ngengoma yasobanuye uko ikoranabuhanga kandi rihindura imikorere y'iyo banki umunsi ku wundi. Ati duhora kandi tureba kandi tugerageza ikoranabuhanga rishya, ati kugira ngo dufashe banki kugera ku nshingano zayo mu buryo bwihuse butanga serivisi nziza kandi ku gihe. Noneho kubera ko iyi ari banki nkuru y'u Rwanda kandi imiterere y'akazi dukora hano, turitonda cyane kugira ngo rero habeho politiki n'amategeko asobanutse kuri iryo koranabuhanga rishya, ati mbere y'uko tubishyira mu bikorwa. Ubu turimo kureba tuganira ku bijyanye na artificial intelligence, dufite kandi ibiganiro bitandukanye n'abafatabikorwa batandukanye muri banki kugira ngo rero tumenye uburyo twakoresha artificial intelligence mu kunoza imirimo yabo byihuse kandi neza, kandi artificial intelligence irabikora. Bertrand Ngengoma yavuze ko muri icyo gihe kandi ibitero byinshi cyane by'ikoranabuhanga bitagisaba guca muri system z'imari, ahubwo usanga biri kwibasira abantu ku giti cyabo hakoreshejwe kandi ubutumwa cyangwa se imiyoboro ifite intego yo kwiba amakuru. Ati ibitero byinshi muri iki gihe tubona ni ibitero byo kwiba amakuru, ubujura bwo kuri internet, uburiganya bugamije kandi kwibasira abantu aho kwibasira system. Ati rero inama yanjye ujye witondera ubutumwa cyangwa se imiyoboro isa n'idasanzwe iyo uri kwishyura kuri internet. Menya neza ko uri gukoresha urubuga rwemewe rwa banki, menya ko ibikoresho byawe kandi byavuguruwe. Rero intambwe zoroshye nk'izo zizagufasha kandi kurinda amakuru yawe no kurinda amakuru ya banki. Yavuze ko abantu bakwiye kandi kumva ko kurinda umutekano w'ibitero by'ikoranabuhanga ari inshingano za buri wese. Ati ku bijyanye n'abantu n'umuco, ati no kumenyekanisha ni ngombwa cyane kumva ko umutekano w'ikoranabuhanga ari inshingano ya buri wese. Rero kandi duhora dukorana n'abakozi ba banki binyuze mu mahugurwa, ibiganiro n'imyitozo ngiro ibafasha kandi kumenya ndetse no gutahura ibishobora kandi kuba ibyago. Yagaragaje ko nk'uko umuntu kandi agira uburyo bwo kurinda umutekano we iwe mu rugo, akamenya ko igihe agiye kandi ashyiraho uburyo bushobora kandi gutabaza habaye ikibazo cyangwa se hari abagerageje kwinjira iwe. Iyo agiye kandi atabikoze cyangwa agasiga adafunze umuryango, usanga ikibazo kiza kuba ariko yakigizemo uruhare. Ati kugira ngo rero tubyoroshye mu gihe tugira ibyo biganiro dukoresha ingero zoroheje. Reka tuvuge ku bijyanye n'umutekano wawe bwite. Ati sibyo, ati urugero urebye ku mutekano w'urugo rwawe ushobora kugira ikoranabuhanga ryose ryo kurinda urugo, alarm ndetse n'ibindi, ariko niba usohotse utashyizemo za alarm cyangwa se utafunze umuryango, uba wahaye urubuga abashobora kandi kwinjira umutekano wawe. Nuko rero bimeze hano nabyo. Ati rero kubimenya bizafasha kandi gukomeza kwirinda mu bijyanye n'umutekano mu by'ikoranabuhanga. Mu bindi yagarutseho kandi Bertrand Ngengoma yasobanuye ko mu myaka 2 ishize banki y'u Rwanda yatangiye kandi urugendo rw'impinduka mu ikoranabuhanga rugamije kandi kuvugurura uburyo ikora, kongera ireme rya serivisi ndetse no guteza imbere imikorere ishingiye ku makuru, data driven decisions. Yavuze ko kimwe mu bikorwa kandi by'ingenzi biri gukorwa kuri ubu hari ivugururwa ry'imiterere y'ikoranabuhanga IT architecture, kugira ngo rero banki ibone umusingi ukomeye cyane wo kwakira udushya nka artificial intelligence n'irindi koranabuhanga rigezweho. Ati uburyo ikoranabuhanga ryacu kandi riteye ubu ntabwo ari uburyo kandi bukomeye cyane. Rero ati kimwe mu bikorwa by'ingenzi dufite ni ugutegura kandi uburyo bukomeye bw'imiterere y'ikoranabuhanga yacu
uburyo amakuru kandi abitswe n'uburyo porogaramu zikoreshwa ni ikintu cy'ibanze kandi gikomeye tugomba kandi gushyiraho mbere yo gutangira kuvuga ku ikoranabuhanga rishya nka artificial intelligence n'ibindi. Bwana Bertrand Ndengiyingoma yavuze ko Banki Nkuru y'u Rwanda ikomeje kureba uburyo artificial intelligence ishobora kunoza kandi imirimo imwe n'imwe, ibutsa ko ikoreshwa ry'iri koranabuhanga kandi rigomba guca mu nzira zemewe n'amategeko, hagashyirwaho politiki n'amabwiriza asobanutse. Ku bijyanye n'ahazaza, Ndengiyingoma yavuze ko ikoranabuhanga kandi atari igikoresho gusa, ahubwo ari imbaraga zishyira mu bikorwa icyerekezo muri rusange. Ni Bertrand Ndengiyingoma bibutsa ko uyu nguyu nyine ari umufasha cyangwa se umugabo wa Ange Kagame, umukobwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, Perezida Paul Kagame. Hanyuma rero mu yandi makuru, reka nce mu gihugu cy'u Burundi ndebe inkuru witwa Vice Perezida Gaston Sindimwo wa Vice Perezida w'igihugu cy'u Burundi, ubaye Vice Perezida w'u Burundi kuva muri 2015 kugeza muri 2020, yagaragaje ko bitumvikana ko u Rwanda kandi rukomeza gusabwa gukora ingamba z'ubwirinzi kandi rukagaragaza ko hari ikibazo kibangamiye umutekano warwo gituruka muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro yagiriye ku muyoboro wa YouTube wa Africa TV, Sindimwo yagaragaje ko abasaba u Rwanda gukora ingamba z'ubwirinzi rwashyize ku mupaka bashobora kandi kuba bafite umugambi wo kurutera. Yagize ati, wowe uje kumbwira ngo nkure ingamba z'ubwirinzi wanjye ushaka iki? Ushaka kuntera ariya masezerano ya Washington? Kuri njyewe nta kirimo nshingiye ku makimbirane ari muri RDC. Leta ya RDC isaba ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufatira u Rwanda ibihano kuko ngo rwarenze ku masezerano y'amahoro yasinyiwe i Washington tariki ya 4 Ukuboza 2025. Gaston Sindimwo kandi yagaragaje ko ntacyo ibihano bishobora kandi gutwara igihugu kuko n'u Burundi bwafatiwe ibihano muri 2016 ariko bwakomeje kubaho. Abona ko nta kindi bigamije kiretse gusa gutera abantu ubwoba. Hari ibintu ati mpora nseka cyane, ati bagufata ibihano ngo bigende bite? Ati twebwe ntibadufata ibihano se, ntitwabayeho se? Ririya ni iterabwoba. Mu nama y'igihugu umushyikirano yabaye tariki ya 5 Gashyantare 2023, Perezida Paul Kagame kandi yasobanuye ko u Rwanda rwashyize ingamba z'ubwirinzi ku mupaka kugira ngo rukumire ibitero by'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ukorera mu Burasirazuba bwa Kongo. Perezida Kagame yavuze ko u Rwanda rudateze kwemera ibyatumya umutekano warwo uhungabana. Ati ntiwandemera ibibazo ngo uze ubingerekeho hanyuma utangire untera ubwoba gute se? Ati ni ikintu cya buri munsi, ni ikintu gihoraho, cyabaye ikiganiro aho gukemura kandi ikibazo uko bikwiye. Gaston Sindimwo yashyigikiye icyemezo cya Perezida Paul Kagame, nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, yafashe cyo kurinda umutekano w'Abanyarwanda kuko nta terabwoba kandi rikwiye kubuza umuyobozi gukorera igihugu cye imirimo myiza. Umugabo ni umuhanga cyane. Umugabo rwose witwa Gaston Sindimwo ni umuhanga cyane. Reka tujye kuri inkuru y'umutabera, amabwire ko witwa Vincent Murekezi uregwa jenoside yarize mu rukiko avuga akarengane yakorewe n'umunyamategeko we. Urukiko rukuru rwafata ibihano umunyamategeko wa Vincent Murekezi woherejwe na Malawi kuburanira mu Rwanda ku byaha bya jenoside nyuma y'uko ruvuze ko umunyamategeko yagize imyifatire igamije gutinza urubanza rw'uyunganira. Urugereko rw'uru rukiko rukorera i Nyanza mu Rwanda uyu munsi rwagombaga kandi gutangira kuburanisha Murekezi Vincent mu bujurire gusa imbere y'inteko iburanisha uyu mugabo yaturitse ararira. Ijwi ririmo ikiniga yabwiye urukiko ko uwo yahisemo ko amwunganira yivanye mu rubanza habura iminsi ngo baze kuburana kandi yari amaze kumwishyura. Murekezi Vincent imyaka 34 yari umucuruzi ukomeye cyane muri Malawi, aho yari amaze imyaka 19 afite n'ubwenegihugu bwaho ku yandi mazina yoherejwe mu Rwanda muri 19 nyuma yo kugerageza kandi izindi nzira zose z'ubucamanza bwaho atambamira koherezwa mu Rwanda. Mu Rwanda rero urukiko rwisumbuye rwa Huye mu mujyi wa Butare ahashinjwa ko yakorewe ibyaha rwamukatiye gufungwa burundu nyuma yo kumuhamya ibyaha bya jenoside ibyaha ahakana ndetse akaba yarajuririye. Urubanza rwe mu bujurire rwasubitse kenshi kugira ngo ahabwe umwanya wo kubona umwunganizi mu mategeko. Uwo yabonye ni Maître Alexis Kagame Kimonyo. Mu rukiko kandi uyu munsi yabwiye urukiko ati twarumvikanye byose bijya ku murongo ndetse mbwira umwana aramwishyura ku cyumweru. Ati ngira ngo mumenyeshe ko nageze muri gereza ya Nyanza, ambwira ko yivanye mu rubanza. Ati ibindi biri muri systeme y'urukiko, ati bazabikubwira. Murekezi Vincent yabwiye urukiko ko ibi uwari kumwunganira yamukorera akarengane, asaba urukiko kumukurikiranira iki kibazo mu rugaga rw'abavoka. Hanyuma mu rukiko byavuzwe ko Maître Alexis Kagame Kimonyo yanditse amenyesha ko we n'itsinda rye bivanye mu rubanza kuko Murekezi yatubahirije ibyo basezeranye. Urukiko rwavuze ko rutemeye ibisobanuro uyu munyamategeko yatanze, ruvuga ko atinze urubanza kandi mu byo yanditse aterekanye ibyo atumvikanye n'umukiriya we kandi ko umukiriya we yerekana ibimenyetso ko yamwishyuye. Urukiko rwategetse ko ruhanishije Maître Alexis Kagame Kimonyo
gutanga amande mu magana atatu y'u Rwanda no kutagira ahandi aburana ataratanga ayo mande. Umunyamategeko ntiyari ari ku rukiko kandi ntacyo avuga ku mugaragaro kuri uyu mwanzuro. Urukiko ubusanzwe utajuririrwa. Urukiko rwahaye kandi Murekezi Vincent ikindi gihe cyo gushaka umwunganira. Urubanza rwe rukazongera kandi kumva tariki ya 12 Gicurasi mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka wa 2026. Bamuhaye igihe gihagije kugira ngo abashe gushaka undi munyamategeko uzabana nawe muri uru rubanza. Hanyuma rero reka turebe n'andi makuru tugenda dusatira umusozo makuru yacu. Hanyuma ati guteza imbere ubucuruzi no kunoza imyigishirize y'indimi, imyanzuro y'inama y'umushyikirano ya 2020. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje imyanzuro y'inama y'umushyikirano yabaye ku nshuro 20 igamije guteza imbere ubukungu, imibereho myiza n'imiyoborere. Imyanzuro 12 yashyizwe hanze kwa 14 Gashyantare 2026 irimo ijyanye no kurushaho kandi kunoza ingamba zo kuzamura ireme ry'uburezi, kunoza by'umwihariko kandi imyigishirize y'indimi cyane cyane Icyongereza, gusobanurira abaturage serivisi bagenewe aho bazibona n'ibindi. Inama y'umushyikirano kandi wo ku nshuro 20 wateraniye i Kigali kuva ku itariki ya 5 kugeza ku itariki ya 3 Gashyantare, yayobowe na Perezida Paul Kagame. N'inama yitabiriye ab'ingeri zose, harimo abayobozi kandi batandukanye n'abahagarariye abikorera, abanyarwanda baba mu mahanga, abahagarariye kandi ibihugu byabo mu Rwanda, imirimo mpuzamahanga n'abandi bafatanyabikorwa n'itangazamakuru. Mu ijambo ritangiza umushyikirano, Perezida Kagame yibukije akamaro kwishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro kandi iwufatirwamo nk'inkingi mu iterambere ry'igihugu mu guharanira kwigira. Yagarutse kandi ku ruhare rw'abayobozi mu gufasha abanyarwanda kunga ubumwe, kwigira ndetse no kwigira icyizere. Perezida Kagame kandi yasabye abayobozi kurusha kunoza imikorere n'imikoranire, bashyira iteka mu muturage ku isonga kandi bagahora kandi biteguye kubazwa ibyo bashinzwe. Uretse ibijyanye na politike y'imbere mu gihugu, umukuru w'igihugu yagarutse kandi no ku mubano w'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Yavuze ko ubusanzwe u Rwanda n'u Burundi kandi bifatwa nk'ibihugu by'abavandimwe, ariko Burundi bwahisemo rero kubyirengagiza bucudika na Repubulika Demokarasi ya Kongo migambi mbisha. Ati ubundi uko nari mbizi abanyarwanda kandi abarundi ubundi ni impanga, ariko abarundi bo bahisemo rero kuvuga ngo oya, ntabwo tuyishaka mwebwe kuba impanga yanyu, turashaka kuba impanga y'abanyekongo, nta kibazo mfitanye nabo byo. Ati niba umuntu kandi ahitamo uwo avukana nawe cyangwa se uwo abana nawe w'impanga, ibyo ntacyo nabikorera. Ati ngiyewe ndabyemera. Ibiganiro byatangiye kandi mu nama y'umushyikirano ku 20 bibanze ku ngingo zirimo ishyirwa mu bikorwa rya gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere n'ST2, iterambere ry'ubukungu rurambye u Rwanda kandi mu ruhando mpuzamahanga, imiyoborere myiza, uburezi ndetse n'umurimo. Nyuma yo kungurana ibitekerezo kuri ibi biganiro hafashwe imyanzuro itandukanye. Mu bukungu harimo kunoza itegurwa n'ikurikirana ry'imishinga kugira ngo irangire ku gihe cyateganyijwe kandi igere ku ntego zayo, kandi ababishinzwe bakabibazwa. Gukomeza guteza imbere ibikorwa by'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ndetse no kongera agaciro, gushimangira ingamba zo kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi, kongerwa ifumbire n'imbuto z'indobanure, serivisi zo kuhira ndetse no guteza intanga hifashishijwe ikoranabuhanga, gufasha by'umwihariko inganda hagamijwe kandi kongera umusaruro n'ubushobozi bwo gutatana ku isoko, kongera agaciro k'ibyo zikora ndetse no gukemura ibibazo by'ibyo gupfunyikamo n'ibicuruzwa, gukemura ibibazo bigaragara muri za one stop centers binyuze mu kunoza ndetse no koroshya inzira n'amabwiriza yo gukemura abaturage kumenya neza ko izi serivisi kandi zibaho, kwihutisha ibikorwa byo guhuza sako ku rwego rw'uturere ndetse no ku rwego rw'igihugu, imibereho myiza, kurushaho kunoza ingamba zo kuzamura ireme ry'uburezi kugira ngo buhuzwe n'ibikenewe ku isoko ry'umurimo, guteza imbere impano z'abanyeshuri ndetse no kunoza by'umwihariko imyigishirize y'indimi cyane cyane Icyongereza, guteza imbere ibikorwa by'imyidagaduro by'urubyiruko, impano zarwo ndetse no kurwongera ubumenyingiro n'ubushobozi birufasha kandi kubona imirimo ndetse no kwiteza imbere, gufasha urubyiruko kandi kwidagadura, kuruhugurura ku myuga itandukanye, guhanga ndetse no kuzamura impano zarwo. Hanyuma mu miyoborere, gukomeza kandi kunoza itegurwa ry'imihigo hagamijwe kandi gukemura ibibazo by'abaturage, gutanga serivisi nziza ndetse no kunoza umurimo, kunoza ingamba zo kongera abaturage ndetse no kubafasha guhindura imyumvire kugira ngo barusheho kugira uruhare mu gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza n'iterambere, gushyira imbaraga mu ngamba zo gukumira ikibazo cy'inda ziterwa abangavu, abana bata ishuri n'ikoreshwa ry'inzoga n'ibiyobyabwenge. Guverinoma y'u Rwanda kandi iherutse gutangaza ko imyanzuro y'inama y'igihugu umushyikirano 19 yashyizwe mu bikorwa ku rugero rwa 80%, aho nko kuzamura umusaruro ukomoka ku buhinzi, kubaka udukiriro mu gihugu hose ndetse no korohereza abanyarwanda baba hanze y'igihugu kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu biri mu byagezweho neza 100%.